Rusizi Nyamasheke Karongi hari utuzina bari kwita ku buryo abantu bahavuka baganira cyangwa bahakorera njye w'umushyitsi ntamenye ibyo ari byo hari nk'igice bita umuzuzu umuzuzu eh hari abantu b'abanyarwanda bita umuzuzu akaba kubwira ati nari ndi kumwe n'umuzuzu ushaka umuzuzu yaranyirengeje wamenya ari igiki hari abo bita kitso ubavuze ngo nari ndi kumwe na kitso wamenya ko avuze nde ariko utajya abona ukubeshya reka nkwereke meya twavuganye ndabaza se ibi bintu by'amacakubiri imizuzu wa kitso na sisi wenyewe nawe utaba sisi wenyewe ibyo bintu ni ibiki bwana meya meya mvuga ukuntu yansubije meya rwose tumwihanganishije agiye kuyobora akarere kari mu miriro n'agace kari mu miriro soma iyo mesaje itangirwa mu karere ndabona meya gusubije ngo oya soma mesaje ikora imoji wamwandikiye uti mu karere muyoboye haravugwa imvugo z'amacakubiri ziganisha ku moko nk'aho hari abitana akitso imizuzu sisi wenyewe n'utundi tuzina mubona atari byo byaba bikurura ingengabitekerezo ya jenoside i Rusizi agiye kugusubiza kubwiye ngo ibyo byose bigaragaza ingengabitekerezo ya jenoside ariko ubuyobozi bw'akarere bwahagurukiye kubirwanya baramushimira uti murakoze kuba ubuyobozi bw'akarere bwahagurukiye kubirwanya nuko bihari urumva akantu nakweze rwose ni ukuri ubwo rero bimeze gute wenda si ukubisubiza inyuma si no kubikwirakwiza ariko nk'iyo kuri uyu gakwego wumva abo bita imizuzu n'ibande abo bita kitso n'ibande abo bita sisi wenyewe n'ibande sisi wenyewe ni abarokotse jenoside yakorewe abatutsi akitso na abo kera bitaga abatutsi ariko batarokotse jenoside yakorewe abatutsi nshobora kuba yari mu mahanga ashobora kuba ngo ni nk'abavuye hanze yego imizuzu ni ikindi gice gisigaye kitari mwabona avuze haruguru ni nk'abo kera bitaga abahutu ngire ngo urumva rero ibyo bintu oya ni ukuvuga ngo imizuzu ni ikindi gice cyose gisigaye ibyo bintu rero urumva twaje hano kugira ngo tubyamagane ariko ibyo bintu reka wenda mbere y'uko nabyamagana nanjye shyiraho komenti ntoya ibyo bintu ni umwanda ni umwanda cyane kumva ko ni umwanda cyane mubana muturanye wamuhimba izina rya kode kugira ngo abakumva batumva uwo uvuze hari ibyo ubuhisha hari n'ibyo ubugambirira kandi bibi erega za kode nizo zifasha kuba abantu barimbura abandi ku buryo rwose ushobora kuganira n'umuntu ugiye kumuhohotera ntiyumve icyo uvuze ntumvuze ikiza ko kitso ntabwo wamye kitso se ushobora kujya kureba ahantu waba wanditse tekisi irimo kitso abantu rero b'iburengerazuba no mu gihugu hose n'abari mu ntara zitandukanye z'isi b'abanyarwanda bafite ingengabitekerezo ya jenoside bayirinde yes reka nongere mbahe ikaze abakurikiye ibiganiro bya Okwel Times mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndi kumwe na Bikuvi ni umwanditsi kuri Okwel Times Bikuvi nkwaye ikaze kuri Okwel Times urakoze cyane yes Bikuvi uri umwe mu bantu badushakishiriza amakuru abo twita abataramakuru tumaze iminsi twumva amakuru agendanye n'ihohoterwa ariko rituruka ku ivangura n'ingengabitekerezo ya jenoside mu karere ka Rusizi wagize utya utubwira ko ibintu ugiye kubikurikirana ni makuru ki wakuye i Rusizi urakoze cyane nari ndangaye kubanza utanansuje neza uhise ugera i Rusizi neza kuko urumva ayo makuru nari mfite amatsiko yo kwiyumva hari amazina ngo bari kwitana ashingiye ku moko hari abayobozi ejo bundi twumvise beguye bamwe bakavuga ko begujwe urumva Rusizi byanze bikunze hari meya mushyashya nta mutashye umuntu wa mbere wamutashye kumutaha ni ukuvuga ko mwabashije kubonana ntabwo twabonanye viza ariko twavuganye kuri telefone yatangiye kumva imiriro y'abanyamakuru ariko si imiriro y'abanyamakuru kuko abanyamakuru burya ahantu hatari ikibazo ntabwo bahatera ibuye nk'uko wari wimbwiye rero i Rusizi ariko by'umwihariko cyangwa se muri rusange mu ntara y'iburengerazuba hari ibibazo bitandukanye ibibazo by'imiyoborere hari ibibazo by'amacakubiri
kandi nayo macakubiri yonyine ashobora gutera imiyoborere mibi. Wumvise abayobozi beguye, wumva abakozi babeguye, wumva gavana avuganyweho nubwo bikorwa nibukuru ko nituba tuzi impamvu ariko ntago iba ari nziza cyane. Rero nk'uko rubivuze hari amacakubiri hakaba ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuwa kabiri mu murenge wa murenge haryo ba mu mugi ni Gihundwe. Ni Gihundwe umukecuru witwa Pelagia Mukantagara yarahohotewe ku manywa y'ihangu. Satanu z'amanywa ngo agiye kumva yumva umuntu arakomanze ajya gukingura aziko ari nk'umushyitsi bisanzwe. Agikingura bahita bamukubita kaci, muhita mukubita kaci, aratangira aranigagura arakubita, ariko ibintu byonyine ntabwo bihagije. Buri ngengabitekerezo ya Jenoside ntabwo ari ukwica, ntabwo ari uguhota cyangwa iki, ariko n'amagambo, amagambo akomeretse, bamunigara amagambo bamubwira, bamubwiraga amagambo mabi cyane. Amagambo yari akomeye, bavugaga ko ngo baje gusoza umugambi. Ni ugusohoza umugambi, ubonwa ngo ni umugambi wa Jenoside ugikomeza. Yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, ni umukecuru w'imyaka 74 nk'uko meya mushya wa Rusizi yabimbwiye. Meya mushya by the way wa Rusizi yitwa Alfred Bizimana, niwe wabimbwiye. Twavuganye kuri telefone ambwira ko umukecuru kuko yahohotewe, abwirwa amagambo mabi, baramuniga bamunigisha imyenda, bavuga ko baje gusoza umugambi, nubwo batavuze ariko urumvikana ni umugambi wa Jenoside wo kumuhitana. Kuko buriya abahanga muri etude ya Jenoside bavuga ko nyuma ya Jenoside imaze kuba hakurikiraho ihakana, ipfobya, ndetse n'ingengabitekerezo yayo igamije kongera kurimbura cyangwa kunogonora abarokotse Jenoside. Urumva rero uwabikoze ya nubwo ataraboneka yacitse ubutabera, ariko aracyashakishwa, ntabwo wapfa gucika ubutabera bw'u Rwanda. Yavuga ko aje gusoza umugambi, ubwo ni umugambi nyine wa Jenoside. Umukecuru rero yahise ajyanwa kwa muganga mu bitaro by'akarere ka Gihundwe. Kugeza uyu munsi Rome Alfred yambwiye ko umukecuru akitabwaho, inzego z'akarere, inzego za Ibuka zikimukurikirana, haba kwa muganga ari nako kandi inzego z'umutekano zikurikirana ababa babigihishe inyuma. Meya yambwiye ko kugeza mu minsi mike ari butahe nta bikomere binini yagize, ariko umuntu nk'uwo haba higanjemo n'ubwoba cyane. Ahubwo nasaba n'ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi ndetse na n'ubuyobozi bwa Ibuka n'intara ya Burengerazuba muri rusange kuba uwo mukecuru bareba hatuye niba koko ari hazima ho kugumya guturwa cyangwa se bamushakira ahandi hantu, haba nko mu midugudu n'ahandi hantu afite umutekano bakamuba hafi. Yambwira ko igihe icyo ari cyo cyose umukecuru yataha ibikomere yagize, yambwiye ko ari ibikomere yagize mu maso biri kubyimbuka ndetse no mu rubavu, yambwiye ko biri gukemuka. Si byo gusa rero ushyira aho ngaho, iyo uvuze inkuru nk'iyo ukavuga umuntu nk'uwo wahuye n'ihohoterwa ariko rishingiye ku ngengabitekerezo n'ivangura, ni kesi imwe ariko hashobora kuba hari kesi nyinshi, iyo niyagiye hanze. Yego. Ubundi muri Rusizi kuri uyu makuru baganiriye na meya n'umuyobozi w'akarere, amakuru yaguhaye agateganyo kuko niwe wasimbuye Anicet Kibirega dogiteri, ariko ntabwo aratorwa muri rusange. Yakubwiye ko muri Rusizi ubundi hari mwuka ki ibigendanye n'ubumwe bw'abanyarwanda? Buriya umuyobozi yaba ihari cyangwa idahari ntabwo yapfa kubikubwira, kereka wowe iyo hari ufitiye umuzi wakweza, wa mugani we, wa muvandimwe, iyo wakweza ukavuga ati aya makuru iyo yumvise wayamenye ntago yapfa kuyaguhisha. Ariko umubajije uti ntazi n'ingengabitekerezo cyangwa izindi kese zihari, umuyobozi ntago yapfa kwimena inda burya, aba azi ko yimennye inda kandi ntago aba yimennye inda kuko si wowe waziteye, ahubwo agomba kubishyira hanze kugira ngo bikemuke. Twaganiriye mubaza haravuga ivangura n'amacakubiri n'ingengabitekerezo ya Jenoside, none ijyanye yazamukiye mu bintu nakwita nk'amacakubiri no kwitana utuntu tuzina,
ntago yabimpakanije mu byukuri ntara y'iburengerazuba nkuko twabivuze irimo ibibazo byinshi cyane ariko ikintu cy'ingenzi gutekereza si yose ariko akarere ka Rusizi Karongi na Nyamasheke urumva niriya wa murongo wa Kivubert ya mukanda ruzenguruka eh Kivubert ura mukandara kuva Rusizi ukagenda Nyamasheke ukagenda Karongi ubwo ahasigaye nuko nawe bataravugwa ni Nyabihu ni Nyabihu ni Rubavu ni Ngororero na Ngororero harya rutsiriba na rutsiba eh ariko hariya ntago byatangaza umuntu haba haramutse abanyenga bitekereza genocide kuko na hantu na mbere genocide yakora abatutsi na hantu hari hari abantu b'intera hamwe kabombo banakoze genocide cyane amazina arahari muri mino bumwe n'ahandi hose noneho rero meya genocide mu gihugu akarere nakamwe katabaye mu genocide mu gihugu akarere nakamwe katabaye mu genocide uretse hano muri byumba ni giti hari FPR yari yarafashe ntabwo byari gushoboka meya rero namubaje akantu nakweze bandi mwino sazambabarira terime yo gukwega narayikunze akantu nakweze mu iki cyumweru yego harimo amagambo akomeye bitana amazina agendeye ku moko kandi kugeza mu Rwanda turi muri ngo umunyarwanda nta bwoko dufite umunyarwanda n'umunyarwanda ikingenzi nuko dusengera umugozi umwe kugira ngo twubake igihugu kandi agace rero ka Rusizi Nyamasheke na Karongi harimo akantu k'amacakubi ko kwitana utuzina ako twatuzina twivangura bigendeye ku moko uziko na genocide yakorewe abatutsi igihe yatutumbaga hari igice bafashe bakita inzoka bakita iki bakita iki biriya bintu rero buriya kubanza kwambura umuntu bumuntu ukabanza ukamusanisha n'ikintu ukamusanisha n'ikintu kidafite agaciro kidafite agaciro ni discrimination ni discrimination ra discrimination ni parti imwe ya genocide n'ubundi n'itangiriro rya genocide nubwo ngo rero Rusizi hari utuzina dutatu abantu Rusizi bamubare siho honyine ariko twavuze ko ari umukandara wa ucyaga cya Kivu Rusizi Nyamasheke Karongi hari utuzina bari kwita ku buryo abantu bahavuka baganira cyangwa bahakorera njyewe umushyitsi ntamenye ibyo ari byo hari nk'igice bita umuzuzu hari abantu b'abanyarwanda bita umuzuzu akaba kubwira ati nari ndi kumwe n'umuzuzu ushaka umuzuzu yaranyirengeje wamenya ari igiki hari abo bita kitso ubavuze ngo nari ndi kumwe na kitso wamenye ko avuze imbwa ariko utajya wumva kubeshya reka nkwereke meya twavuganye ntabaze se ibi bintu by'amacakubiri imizuzu wa kitso na sisi wenyewe nabi tuba sisi wenyewe ibyo bintu ni ibiki bwana meya yumva ukuntu yansubije meya rwose tumwihanganishije agiye kuyobora akarere kari mu miriro n'agace kari mu miriro soma iyo mesaje itangirwa mu karere ndabona meya gusubije ngo oya soma mesaje ikora imoji wamwandikiye uti mu karere muyoboye haravugwa imvugo z'amacakubiri ziganisha ku moko nk'aho hari abitana akitso imizuzu sisi wenyewe n'utundi tuzina mubona atari byo byaba bikurura ingengabitekerezo ya genocide i Rusizi agiye kugusubiza kubwiye ngo ibyo byose bigaragaza ingengabitekerezo ya genocide ariko ubuyobozi bw'akarere bwahagurukiye kubirwanya baramushimira uti murakoze kuba ubuyobozi bw'akarere bwahagurukiye kubirwanya n'uko bihari urumva akantu nakweze rwose ni ukuri ubwo rero bimeze gute wenda si ukubisubiza inyuma si no kubikwirakwiza ariko nk'iyo kuri uyu gakwego umva abo bita imizuzu n'ibande abo bita kitso n'ibande abo bita sisi wenyewe n'ibande sisi wenyewe ni abarokotse genocide yakorewe abatutsi akitso ni abo kera bitaga abatutsi ariko batarokotse genocide yakorewe abatutsi ashobora kuba yari mu mahanga ashobora kuba ngo ni nk'abavuye hanze yego imizuzu ni ikindi gice gisigaye kitari mwabona avuze haruguru ni nk'abo kera bitaga abahutu ngire ngo urumva rero ibyo bintu oya ni ukuvuga ngo imizuzu ni ikindi gice cyose gisigaye ibyo bintu rero urumva twaje hano kugira ngo tubyamagane ariko ibyo bintu reka wenda mbere y'uko nabyamagana nanjye shyiraho comment ntoya ibyo bintu ni umwanda ni umwanda cyane kumva ko ni umwanda cyane mubana muturanye wamuhimba izina rya code kugira ngo
abakumva batumva uvuze hari iby'ubuhisha hari n'iby'ubugambirira kandi bibi erega za code nizo zifasha kuba abantu barimbura abandi kuburyo rwose ushobora kugana n'umuntu ugiye kumuhohotera ntiyumve icyo uvuze yego nkumvuze nti ikiza ko kitso ntago bamikitso se ushobora kujya kureba ahantu waba wanditse text irimo kitso abantu rero biburengera zuba no mu gihugu hose nabari mu ntara zitandukanye z'isi babanyarwanda bafite ingengabitekerezo ya jenoside bayirinde bareka amacakubiri kuko buriya na jenoside ijya gutangira niko nakubwiye batangiye gufata igice kimwe bakora discrimination bakita uko bashatse bagitesha umutwe kugeza ubwo nyine abandi bantu n'urubyiruko rubyiruka rwumva icyo gice atari abantu umuzuzi ubusanzwe ni ya mineke idahiye igitoki n'ubwoko bw'igitoki budahiye bateka mu mavuta bakotsa bakagira bate meya rero yambwiye ko bagiye kubihagurukira ambwira ko kandi inzego z'umutekano zo gushakisha abahohoteye uriya mukecuru Pelagia Rusizi rero meya rwose mwihangane ariko ibyo bibazo mubikemure ndetse na gavana mushya Jean Bosco n'abandi bayobozi bashya urabizi ko Rusizi meya yeguranye na vice meya Nyamasheke ko nyobozi iracyari ariko mw'iki cyumweru abayobozi abakozi 11 banditse amaretre asezera ku mpamvu zabo bwite abakozi 11 mu karere bashobora gusezera ku mpamvu zabo bwite ibya bine ngo ni impamvu bwite ariko wategetswe kugira impamvu ahubwo se buriya mu Rwanda umuntu ufite akazi ka leta mu karere atunze umuryango arihira abana ni iyo satani yamutera kuvuga ngo ku mpamvu zanjye bwite ndeguye niwe yabakora nabi nabi we niyo batazi gusoma no kwandika ariko yarakagezemo ntago yakwegura ku mpamvu ze bwite amakuru aturuka mu nda y'isi avuga ko babeguzwe bareguzwa akantu nakweze inama ya Nyamasheke yarabaye inama ya kare ka Nyamasheke yarabaye n'umukozi wo muri Nyamasheke wari wagiye muri misi Kigali n'uwo rero waragiye ahariho hose muri konje aratumizwa baza mu nama uko kuma yiriwemo umunsi wose no kuraramo bukeye bwaho amabaro 11 nibwo yageze ku karere harimo umuyobozi wari ushinzwe ubuhinzi ni umuntu ukomeye mu karere ni diregiteri harimo umuyobozi wa One Stop Center bintu nk'ibyo ngibyo One Stop Center ariko bayita One Stop Center bintu nk'ibyo One Stop Center urumva n'abandi bakozi na isange One Stop Center oya isange One Stop Center yo ni ishinzwe kurwana ku bahohotewe baregura kandi ubwo beguye nta minsi ibiri iciyeho mu karere ka Rusizi meya na vice meya beguye nibaza ko beguye ku itariki 23 ibyo bibaye nko kuri 25 kandi ubwo ku 15 mu cyumweru cyashize Karongi naho wibuka ko nabo komite yari yeguye itariki umunsi Dr. Kibiriga Niseti yeguriyeho ni nawo munsi His Excellency Perezida wa Repubulika Paul Kagame yahise ashyiraho undi gavana akuraho wari uriho bivuze ko iriya ntara ariyo gusengerwa ariko twizeye ko abayobozi bashya bagiyeho bazabikemura bafatanyije n'inzego nkuru za leta yego nese bikuvi iyo uvuze ko intara y'uburengerazuba iri mu bibazo by'amacakubiri si intara yose birumvikana ni ka kantu kamwe kaza kaka tokoza byose ariko ni intara y'uburasirazuba mu burengerazuba ko mu burasirazuba naho turi kumva impfu upfa kw'abantu muri Bugesera naho numvise umuntu wapfuye ni umuntu ki nibyo urakoze ingengabitekerezo ya jenoside ntago iri mu gace kamwe k'igihugu yego iri mu bice byose by'igihugu ahubwo nuko hashobora kuba kese nk'ijana hakagaragara imwe cyangwa abazifite abazisohora ni bake ariko n'abazifite mu mutima bazihagarika kuko nta hantu bizabageza ubwabo nta hantu byageza igihugu nkuko wabivuze mu Bugesera hari kese y'umwana witwa Mutuyimana imyaka 30 witabye Imana bose ni ukwitaba Imana yarishwe gusa mvugana n'umuyobozi wa Ibuka muri kariya karere witwa Chantal ntago yigeze apresiza neza kuko nawe ntabwo yapfa kubyemeza burya iperereza kenshi ni ryo ryemeza amakuru nk'ayo ngayo ariko mu byo twavuganye nari nakweze numva ko hari umwana witwa Mutuyimana wishwe n'umukobwa wishwe yicirwa mu murenge wa Mayange basanze umurambo ahantu
umwana yishwe yego mu kubaza rero umuyobozi wibuka hariya yambwiye ko ayo makuru ariyo koko ariko arambwiye ati ntago yize neza niba bya bifite aho bihuye n'ingenga bitekereza genocide atari ko ndabikeka kuko uwo mwana w'umukobwa yavutse 95 kandi akomoka ku babyeyi barukutse genocide yakorewe abatutsi yego yambwiye ko mfite namajwi hano kwenda si nangombwa kwakina ko ndafite yambwiye yuko ubundi bavuka muri Gicumbi yego ariko nyuma yaho baje kujya gutura igatsibo mu ntara y'Iburasirazuba n'ubundi ariko uwo mwana akaba yari ari mu Bugesera aho ngahima yanjye ku mpamvu zo guhaha yego mubaza niba hari amakimbirane yarafitanye n'abaturanyi mubaza arambwa ati nta makimbirane yarafitanye n'abaturanyi ati rwose na hanta sengera baramutabaye urusengera sengeramo abaturanyi baramutabara avuga ko bifitanye isano n'inyenga bitekereza genocide ariko atabishindirana none nabamwishe inzego z'umutekano ziracyari gushakisha iyo ni case imwe muzi ahindi case ihari ahindi case ihari mu majyaruguru mu karere ka Musanze mu murenge wa umwe murengera n'umukecuru witwa Anyesi yego aho hoterwa n'abaturanyi be yego ngo bamaze imyaka na nyagatiki yego bamuhohotera ni mu karere ka ni mu murenge wa Nkotsi wari wanane no murenge urakomeye cyane umukecuru witwa Nyesi tuye mu murenge wa Nkotsi yego mu kagari ka Bikara mu mudugudu wa Kinkware amaze igihe hoterwa n'abaturanyi be bamwira batuwe nturi umututsi wowe nta warakotse genocide abandi batutsi bamukazu kameze gato gatyo bati kucyo utabamwikaro nk'abandi bati ntuka dukangisha ubututsi bwawe kandi yego ni inkuru dukesha ikinyamakuru Umuseke ejo cyaramusuye abanza kukihisha ariko amakuru yari ahari abanza kukihisha umuyobozi w'akagari aramubwira ati ntuvugane n'itangazamakuru ariko nyuma yaho aza kwirekura arabivuga avuga uburyo abaturanyi bamuhohotera ndetse icyo kinyamakuru cyaje kuvugana n'umuyobozi wibuka ku rwego rw'akarere yemeza ayo makuru ko umukecuru ahohoterwa ku magambo mabi cyane ngo batera amabuye ku nzu ye ariko amakuru yaje kumenyekana uko abagera kuri batatu bamaze gufungwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bakekwaho ku mbese ntabwo banakekwa kuko babimubwira live ahubwo ibyaha bazakurikiranwa nibyo bagikekwaho ariko kuba bamuhohotera bwo baramuhohotera bafunzwe ubwo nyine ubutabera uwo mukecuru azabuhabwa niyo kese muzi n'izindi hari n'izindi harabishwe hano za Rukumberi harabishwe hari za Nyama za Nyaruguru kandi akenshi njye ndi kwibaza kuki abantu bafite ingengabitekerezo za genocide bahugira ku bakecuru kuki bahimbira ku bakecuru nuko nta ngufu baba bafite abanyantege nke ariko kuki batajya no mu bagabo se ngo bajye mu mitsi basi icyo numvamo kimwe gikomeye nuko ni crise iba ibonetse muri iki gihe haba hongiye kuboneka igihe kitari cy'umutuzo mu gihe igihugu cyari gitekanye byanze bikunze ibitekerezo ingengabitekerezo iva mu bitekerezo abayifite ntushobora kumubona ahagaze cyangwa ari kugenda umubona yamaze kuyikora yamaze kuyigaragaza hari birumvikana hari minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda ni minisiteri nshyashya uzwi itaramara imyaka niyo muri 2021 imaze imyaka itatu ngira ngo ishobora kuba ariyo minisiteri ntoya ubu ni iy'ubuhanzi nanjye uravuga mini ubumwe ishinzwe ubumwe n'ubundi niyo mvuga yego imaze imyaka niyo 2021 igiye imaze imyaka ine nari ngikomeje mvuga ko rero hari akazi kenshi hari akazi kenshi cyane nyinshi hari komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge twabonaga ibipimo ko abanyarwanda biyunze ku rwego rwa 90% twabonaga ibipimo ku rwego rw'ibipimo urabyizeye ndabyizeye ko biba byaturutse muri uburyo y'abantu bakusanya imibare ariko ntabwo ari Rwanda Forensic ibikora ngo bajye mu mitima y'abantu erega kuza kukubwira ko ngende babariye umuntu cyangwa niyunze ntangira imibare sinyipinga ariko kuki se abantu bayirengaho nyine baka nicyo nakubwiye ngo ingengabitekerezo iva mu bitekerezo ntushobora kuyibona itavuzwe itasohowe ahubwo ikintu twabwira abadukurikiye ni uko
ibihe turimo ni ibihe bisaba ko abanyarwanda bongera gusubiza agatima impembero cyane bakibuka ko u Rwanda rushingiye ku bintu bitatu n'ubumwe no gukunda igihugu n'umurimo cyane abanyarwanda rero bose bakatahiriza ku mugozi umwe w'ubumwe kugira ngo abashe no kubona uko bakora ya mirimo bisanzwe hanyuma dusoza ibi bintu urabona bidashobora guteza krize noneho hajya haba n'ikibazo kikitirirwa ingengabitekerezo urumva umuntu ashobora no gupfa yishwe n'akisida undi agapfa atewe n'ibisambo bakavuga ati mu gihugu byadogereye ingengabitekerezo yakomeye abantu bongeye kwicana oya ntabwo birageraho ntabwo birageraho u Rwanda ruyobowe neza u Rwanda rurinzwe neza ariko muri miliyoni 14 ashobora kuburamo wenda abantu icumi babi sibyo ariko abo nabo kubera baba baturanye n'abaturanyi beza bazagenda bakira banakizwe ikindi abafashwe barahanwa byiza kuko hari itegeko rihana ingengabitekerezo ya jenoside rirahari ubutaha wenda tuzanaribasomera bamenye n'amategeko hari n'ibintu abantu bakora cyangwa bavuga batazi ko ari ingengabitekerezo ya jenoside hari ibintu abantu bavuga kuri social media akavuga ati telefone yanjye reka nandika ibingibi ntabazi ko akoze icyaha ibintu akoze bigize icyaha yego ariko rero nkuko abivuze nta byacitse ni abantu bakeya abantu baba barabikuriyemo mu miryango yabo bagifite ingengabitekerezo ya jenoside ariko twizeye ko bizakira kandi n'igihugu cyacu kiri kugenda kibifatira imirongo bikuvi reka nkushimire nkureka urujye gutara amakuru uri umwanditsi wandika inkuru nyinshi cyane kuri www.waeshatu.com nugira ndo tubone ruzagaruka kandi nyuma ya kamera uyadusesengurire ntabwo se ukeneye akapudete amakuru agezweho i Kigali yasi ntabwo narara ntamenye amakuru agezweho i Kigali ariko hari abantu baba bari i Rutsiro bashaka kumenya iby'i Kigali hari abari i Kigali bashaka kumenya iby'i Huye duciremo mu minota nk'itatu tatu se si myinshi amakuru ahari ya mbere ni uko perezida wa Angola uramuzi bamwita Joe Lorenzo Lorenzo ni ibintu by'ibyagisa byinshi n'izina rye ryandikwa na Xa Sedie ni Sedie ka kantu kameze gatya n'atsa yikara gukunda n'atsa bisa neza cyane mu gitondo yavuganye na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ku kibazo cy'umutekano uri muke uri mu burasira zuba bwa Kongo ndetse n'icyazamura cyangwa icyazahura umubano wa u Rwanda na Kongo ibi bibaye ku munsi wo kuwa gatatu musibe ejo perezida Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yabonanye na yagiranye inama na perezida Lorenzo ikindi ni uko mu iyo minsi cyangwa uwo munsi ba minisitiri w'umutekano nabo ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga hagati y'u Rwanda na Kongo ndetse na Angola nabo bari bakoranye inama ndetse bashyira umukono ku masezerano kuri gahunda yo kurandura cyangwa kurimbura umutwe wa FDLR umwe agatsiko kamwe k'iterabwoba gateza umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no mu Rwanda muri rusange ikindi ni uko ku itariki ya 29 arusha muri Tanzania ubu ngubu hari guteranira inama y'abaminisitiri bakomoka mu bihugu bigize umuryango wa East Africa Community biga nyine ku bibazo by'uyu muryango kandi uri kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 maze ushinzwe ikindi ni uko ejo ku itariki ya 30 hari inama y'abakuru b'ibihugu bagize uwo muryango yase bivuze ngo inama y'abo baminisitiri niyo yayibanjirije mu Rwanda naho turi kwitegura derby hashyushye ahantu hose ni apenari yibaze haracyabura icyumweru n'igice ngo bakine ariko ubu rero nta kuri social media nireyo reka tuzabifata mu mwanya bibura iminsi ibiri twamenye noneho n'abakinnyi bazakina uwo mukino ni indirimbo ariko ya bwiza shaho bayise ibyo wari ubizi indirimbo ya bwiza buri birengera ariko yitwa my best friend indirimbo nziza cyane imaze kugira miliyoni mu gihe kitagera ku cyumweru bayise ibye abazo bita pundit pundit azabitubwira impamvu bayise ibye bikuvi ndagushimiye simbukira mu kazi ujye kudukururira amakuru n'abadu